Mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Ndi kumwe nanjye? Kumwe na Munyaneza. Munyaneza. Ah. Njye nitwa Vanessa, guturuka muri Sony Education. Niho wayumva iryo jambo? Niryo naryumva. Niho waryumva. Yego. Ese warize? Ntabwo nize cyane, nije mu ishuri mu ngarukiye mu wa gatandatu. Oh, mu wa gatandatu? Eh. Primaire, secondaire? Segondere. Secondaire. Ese ijambo education ubundi mu Kinyarwanda nyine wumva bisobanuye iki? Umbwiye se ko wize? Ntabwo nize cyane kuba nabishobora kubimenya. Yego. Bisobanuye gute mu Kinyarwanda ijambo education? Education ese nirihindura? Eh? Yaba bisobanura ngo kera. Education ni ushatse kuvuga? Yego. Bisobanuye mu Kinyarwanda? Yego. Yasobanura se nka shishumura. Eh? Nka shishumura. Ok, ijambo education bisobanuye? Shishumura. Shishumura. Ah. Ese se ijambo RBA risobanuye gute mu Kinyarwanda, RBA? RDBA. RBA.